Imvura idasanzwe yaguye mu duce twinshi tw'u Rwanda kuva ku mugoroba wo kuwa kabiri n'ijoro ryose ryo kuwa gatatu Gicurasi ikanitwikiza. Yateje akaga gakomeye mu duce twinshi tw'u Rwanda cyane cyane iburengerazuba n'amajyaruguru. Umubare munini w'abaturage wahitanwe n'iki kiza, bamwe baguweho n'amazu yabo, abandi batwawe n'amazi yatembaga afite imbaraga zidasanzwe. Amazu menshi y'abaturage, ibikorwa remezo birimo imihanda byarangiritse ku buryo ubu abenshi ari impunzi, aho babaye bacumbikiwe mu gihe bagitegereje ubufasha bwa leta. Ubu hamaze kubarurwa abasaga 140 bahitanwe n'iki kiza, gusa imibare iriyongera kuko hari ababikomerekeyemo babikuyemo uburwayi bagenda bitaba Imana, bakiyongera kuri iyo mibare itangwa n'ubuyobozi. Ubu leta y'ubumwe bw'abanyarwanda irakora uko ishoboye ngo ibashe kugeza ubufasha bw'ibanze ndetse n'ubw'igihe kirambye ku bagizweho ingaruka n'ibi biza. Gusa ubona ko bikigoranye cyane cyane ko umubare ari munini bihambaye ku buryo kuba bose bagerwaho n'ubufasha leta ishobora gutanga bigoranye. Gusa uko biri kugeza ubu ngubu ubona ko ubuzima busa naho bugenda bugaruka, kuko hari nk'ibikorwa remezo byari byarangiritse bigenda bisanwa buhoro buhoro nk'imihanda, cyane ko umuhanda wa Gisenyi Musanze wasaga naho wahagaze ku modoka ziremereye nk'amakamyo, kuko umuhanda agace gato kawo ko kuri Pfunda ahazwi nko kuri Ezine inyuma y'uruganda rw'icyayi rwa Pfunda hari hacitse, ariko hakaba hasa naho hongeye gusanwa by'igihe gitoya kugira ngo umuhanda wongere gukoreshwa. Abaturage barasa naho basubira mu buzima bwabo, ari nako imirambo y'abapfuye cyangwa se bitabye Imana bazize iki kiza igenda ishyingurwa mu duce dutandukanye. Nguko rero uko ubuzima buhagaze mu duce twagizweho ingaruka n'ibiza dutandukanye mu Rwanda, turimo uduce tw'iburengerazuba cyane cyane ndetse n'amajyaruguru.